Abakunzi ba channel inama nziza ku buzima twongeye kubasuhuza. Uyu ni wa mwanya mwiza tubagezaho ibintu bitandukanye byagufasha mu buzima ukirinda indwara ndetse ukanabaho neza. Wibuke ukanda subscribe kuri YouTube channel ndetse ukande n'inzogera iri ku ruhande ujye ubona amakuru tuba twabateguriye tukiyashyiraho. Uyu munsi rero twabateguriye ibyiza bitandukanye byo gukora imyitozo ngororamubiri ku mubiri wacu. Imyitozo ngororamubiri ifasha umubiri cyane mu kwirinda no kurwanya indwara zitandukanye ndetse no kugira imibereho itunganye. Buri wese akeneye imyitozo ngororamubiri hatitawe ku myaka, igitsina ndetse n'icyo waba ukora. Buri wese yayishobora kandi ni ingenzi mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ese urashaka kumererwa neza, kugira imbaraga nyinshi ndetse no kubaho igihe kirekire? Igisubizo nta kindi ni ugukora imyitozo ngororamubiri cyangwa se ibyo dukunze kwita siporo. Tugiye rero kureba ibyiza bitandukanye byo gukora imyitozo ngororamubiri itandukanye ku mubiri wacu. Mwabiteguriwe kandi mugiye kubigezaho na Jean Ndeni. Imyitozo ngororamubiri igufasha gucunga no kugira ibiro bikwiye. Imyitozo ngororamubiri ikurinda kwiyongera ibiro cyane, ikaguha ibiro bikwiye biri mu rugero. Mu gihe cy'imyitozo ngororamubiri umubiri ukoresha imbaraga bikagufasha gutwika ibinure, ibi bikakurinda umubyibuho utandukanye n'uko uteye. Imyitozo ngororamubiri igufasha kumererwa neza mu mubiri. Mu gihe wumva ufite ibibazo byinshi, wigunze cyangwa se wumva ubabaye, utamerewe neza mu mubiri cyangwa ufite icyo bita stress, mu gihe cy'imyitozo ibi byose birashira, kuko mu gihe cy'imyitozo ubwonko busohora imisemburo ituma wishima ukarushaho kumererwa neza. Muri make, imyitozo ngororamubiri igabanya stress, ikakongera kwigira icyizere ndetse no kwishimira uko uteye. Imyitozo ngororamubiri ifasha mu kurwanya indwara nyinshi zikomeye. Indwara z'umutima twavugamo umuvuduko ukabije w'amaraso, guhagarara k'umutima, gufungana k'udutsi dutwara amaraso n'izindi zibasiye abantu benshi muri ibi bihe turimo. Diyabete yo mu bwoko bwa kabiri, kwigunga gukabije ibyo bita depression, indwara nyinshi z'imitsi ndetse n'umugongo. Ushobora kugabanya ibyago byo kuba wazandura ukoresha umubiri wawe imyitozo ngororamubiri ikwiye. Imyitozo ngororamubiri ifasha amaraso gutembera neza no gusukura imiyoboro y'amaraso ivanamo imyanda ishobora guteza ziriya ndwara twavuze haruguru. Imyitozo ngororamubiri ifasha gusinzira neza. Niba ugira ikibazo cyo gusinzira bikugoye, uryama ushikagurika cyangwa se uryamira cyane, imyitozo ngororamubiri igufasha kuruhuka neza ugasinzira igihe gikwiye. Bikongera umusaruro mu gihe cyo gukora. Gusa si byiza gukora imyitozo ngororamubiri amasaha yo kuryama yegereje, nibura amasaha 3 mbere yo kuryama, ko nabwo bishobora kugutera kubura ibitotsi rimwe na rimwe. Imyitozo ngororamubiri ikongera ingufu mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Mu gihe wumva utagira akabaraga cyangwa wumva udashimisha umukunzi wawe uko bikwiye mu buriri, imyitozo ngororamubiri ishobora kugufasha kongera ubushake n'imbaraga. Ubushakashatsi bwagaragaje ko gukora imyitozo ngororamubiri ku bagore bibongera ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, mu gihe ku bagabo bakora imyitozo ngororamubiri badakunze kugira ikibazo cyo kurangiza vuba cyangwa cyo kubura ubushake bwo gushimisha abagore babo. Nawe niba ufite icyo kibazo rero, imyitozo ngororamubiri yagufasha. Imyitozo ngororamubiri yongera ibyishimo n'ubusabane. Imyitozo ngororamubiri igufasha gusabana, kwishimira abandi no kumenyana n'abantu bashya. Ibi byose bikurinda kwigunga, kuba wenyine cyangwa kwiheba, bituma ubuzima bwawe muri sosiyete burushaho kuba bwiza. Ushobora gukora siporo iyo ari yose wifuza, yaba gukina umupira, kwiruka, basketball, volleyball, koga, kunyonga igare, kugenda n'amaguru wihuta, iyo bita yoga, gusimbuka umugozi,
kugorora ibice bitandukanye by'umubiri, kujya muri gym tonic, pompage, guterura ibyuma n'izindi zose wifuza. Sigasira amagara yawe kuko ubuzima bwawe burahenda. Wibuke gukanda subscribe ndetse unakande kuri iyo nzogera iri iruhande, yewe unaduhe comment kugira ngo tumenye ibyo tuzaganiraho ubutaha. Inama nziza ku buzima ntakagaruka.